nimugoroba ageze mu rugo amahoro, tongera gushima izina ryawe byose mu izina rya Yesu musabye yose n'umunyabyaha bizere ijambo rya ntiwongere no kubitekerezaho cyane. Yego. Kuko ijambo ryayo irinda ijambo kandi karinda n'uwo yaribwiye. Magana atanu. Perusi Nyiraminani. Pero uyu munsi Imana itashye iwawe. Ndumva wagira ngo ntago ndi muri iyi si. Ndumva wagira ngo ni ibintu biri bubeho. Reba kuri telefone yawe ubutumwa bugufi, maze ugire gute ubwereka abantu. Umbarire iyo mibare ijemo. Ntabwo ndayishobora. Umbarire iyo mibare ijemo. Sibyo? Njyewe ubutumwa ngize nte ndabusohoje. Siko bimeze? Ubutumwa ngize gute ndabusohoje. Barayo mazero. Barayo mazero ni miliyoni imwe n'ibihumbi magana ane. Nyine ndabona turi muri gahunda ya cashless rero. Amafaranga nuko agira gute utwara amafaranga mu ntoki byeshura guteza ibindi bibazo by'umutekano n'ibindi bitandukanye, yanatakara n'abana hano yanahira no mu nzu cyangwa se yanahira nani. Ubwo narabona ahantu nyaraza. Nyine ndi kubona hariho rimwe n'umubare wa kane n'amazeru amazeru atanu. Icyubahiro mu gihende, icyubahiro ni cy'Imana, icyubahiro mu gihende, icyubahiro ni cy'Imana. Sasa nuvuga ngo muri uru rugendo rwacu rw'uyu munsi, Perusi nturire. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Timurira uze kwa Yesu amakuba yawe uyamubwire, mubwire buhoro ibikuriza we kugira ubwoba kandi wirira. Timurira uze kwa Yesu kandi ni koko hahirwa uwizeye, kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Reka mwese rero tubayikaze mu biganiro byacu by'Impanuro TV, kandi tubabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Kandi mwese mwabwiwe kandi mufite amasezerano, kuko n'ubundi ibyo Uwiteka Imana agambirira kutugirira kuri twebwe ni byiza, gusa ntago ari bibi. Turabakunda, karibu tujyane mu rugendo rwacu rw'uyu munsi. Bwira Yesu byose n'inshuti yawe. Uru rugendo rw'uyu munsi ni urugendo rutari rworoshye cyane, kuva hagati mu mujyi wa Kigali twerekeza iruhande rw'umupaka uhuza u Rwanda, Tanzania ndetse na Uganda. Hafi na Kagitumba niho twerekeye uyu munsi. Ni urugendo rw'umugisha, ni urugendo rusobanuye byinshi, kandi ni urugendo rwuzuye amashimwe. Mumfashe rero namwe mwese aho muri mudukurikiye, tuzamurire Imana icyubahiro, kubera ko yakoze biriya naho yagiye n'ubundi izakomeza kutugirira ibambe. Arakunda fasha abashavuye wizere ijambo rye kandi wirira. Abaremerewe n'ibiruhanya Imana binyuze mu gufasha abababaye. Dore ko hari icyo tugomba kumenya kandi tugomba kugira ngo tumenye ko imirimo myiza ariyo izaduherekeza, nkuko tubisanga nanone kandi mu Bakorinto ba kabiri ku gice cyaho cya cyenda duhereye ku murongo wa gatandatu. Ariko ndavuga ibi ngo ubibanye azasarura bike,
naho ubibanyishi azasarura byinshi. Umuntu wese atange nkuko abigambire mu mutima we, atinuba kandi adahatwa, kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwose kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose, nkuko byanditswe ngo yaranyanyagije aha abakene, gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Ibi kandi nanone reka tubisoreze mu gitabo cy'imigani ku gice cyo cya 28 duhereye ku murongo waho wa 27 twari nawo dusoma. Gusa uha abakene ntazakena, ariko ubirengagiza azahaga imivumo myinshi. Reka rero tubashimire cyane mwebwe muhangayikishwa kandi mukababazwa no kureba abababaye ndetse banakenye kuri iyi nshuro, ho byo bigiye kuba umwihariko. Dore ko Doriane twese mumfashe tumubwiye ngo Doriane Imana igumukira kandi yumve gusenga kwawe. Ahangaha rero tugeze ni mu gace abantu benshi cyane bazi nka Rwimiyaga, niho tugeze aho uyu mubyeyi atuye. Ni mu gace k'icyaro cyaho ruza Rwimiyaga aho acumbitse uyu munsi wa none. Ibyo ari byo byose nubwo bikomeye ariko birashimishije. Twifuze ko rero uyu munsi tumutunguza ubutumwa bwiza, ni nayo mpamvu tugiye kubikora gutya, mbasaba ngo kugira ngo tuze kujyana kandi turusheho kubana muri byose. Turabakunda kandi Imana ibaho umugisha. Reka dufate aka kanya maze mubane natwe kandi twese turirimbe haleluya, kubera ko ibyo Imana ikoze kuri uyu mubyeyi nawe yagutunguza ubutumwa nk'ubu mu gihe runaka. Mu byifuzo usengera, mu byo wifuza byose bitandukanye, reka dufashe kandi dushime Imana kuri iyi nshuro, kandi nawe witegure gushima Imana mu bihe byavuba. Karibu tujyane, turabakunda. Nje ndi Andre Pacifique Kwizera, mujye kubana nawe muri kino kiganiro. Rero reka mbashimire cyane abantu mwese mukurikiye ibiganiro byacu, abantu mukunda Imanuro TV, abantu mukunda kandi munakorera umurimo w'Imana ku Imanuro TV. Mwese reka mbabwire ngo turabakunda cyane. Rero mbahaye karibu mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Ndavuga ngo ni ikiganiro kidasanzwe, ni ikiganiro cy'amashimwe akomeye cyane, ni ikiganiro navuga ngo aka kanya utabona utangirira uvuga naho za gusoreza, kubera ibikomeye cyane Imana yakoze kuri iyi inshuro. Arimo arakwerekana ibyiza cyane. Turi kumwe n'umubyeyi bita Nyiraminani Pedros. Nakoze urugendo rutoroshye cyane mu masaha agera muri 5 kugira ngo mbashe kugera aha hantu. Ni mu gice cy'umupaka w'u Rwanda na Uganda, niho ndi iyo ngiyo za Nyagatare rwose hafi na Kagitumba. Niho naje kureba uyu mubyeyi. Ubushize tuganira nyirwa amezi 10 arashize, 10-11 rwose amezi arashize tuganiriye, ariko ukuntu Imana yakoreye uyu mubyeyi ni ibintu bitarabaho navuga ngo bitangaje, kandi kuri we atigize anibaza niba koko byabaho. Peruse tumenyana amamagara namusanze karere ka Ngoma hano kure cyane. Nyagato turakubaga. Ndabwa se kuki mugiye kumbaga? Mu kubera iki barambwa bati mpamvu tugiye kukubaga? Biragaragara ko ni harengaho n'umunsi umwe cyangwa ibiri ushobora kuba washwanyuka inkovu, bigatuma ugira ikibazo kirenze uko twamubateruramo. Bwa mbere ndabyara warambaga, ubwo muri abo bana barindwi mbazwe inshuro esheshatu, harimo nyine izi mpanga nizo mperukirwaho kubyara mbazwe. None uwo mugabo buri abagabo ni abanyantege nkeya. Umugabo yaje kugira arambwira ati rumva wa mugore nkubwire, nge ndabona aba bana batazabaho, kuko nimba hari abana batera ubwoba ni abana b'amezi 6. Nta nk'abantu bazi wenda udukwavu tuba tuvutse niko baba bameze, nta musatsi, nta na kintu na kimwe kindi waba afite, bagenda bireme kuko bukeye n'uko bwije. Araza arambwira ati rero wa mugore nge ndabona abana arabo kundushya araba ibibazo, none hari umuntu wambwiye ko agomba kundangira umuti tukawuvanga n'amazi, noneho ukaza gucunga abaganga basohotse ukabatera izo nshinge uko ari ebyiri
barangiza amaze kuzibatera bagapfa tukabashyingura kugira ngo bakomeze kunesha umutwe dore ko nibintu bincizeho nahise nitura hasi bahita bantirura kubera kubyara aho twari turi bahitaga ngo ni kuri mana mfasha we yahise ahava agenda dukurikiye bo bagarutse kureba umurwaza wanjye bahamagara amazina basanga yagiye baramuhiga baramubura yiriwaho banjyanye muri moroge amakuru naje kumenya banjyanyemo ari mu masaha ya saa kumi n'imwe za nimugoroba birangije arategereza araheba baramugonga umutwe urajanjagurika bahita bamuzana bahamugeje bahamugeza yapfuye bahita bajya gutegura moroge bari bumushyiremo ngo babwira umutaravayeri aho ngaho batiriwe uzamuka ruguru aho dushyira abantu batabye imana utunganya ahantu turi bushyire uno murambo harya bahita ni hafi wansanze oya yigereze epfo gutyo nta kibazo oya iri kwaka nta kibazo ndakumva wansanze mu karere ka wansanze mu karere ka Ngoma mu murenge wa Sake naho ni hafi y'u Burundi none durenje ku imana uyakujyanye mu mahangara unabona ko ndabona ndimo ndagenda u Rwanda ndusiga oya Rwanda ntabwo ndusiga kandi ari rwo rudusanga so ukuntu bimeze Perusi rero niba ndatangira gute undishimye cyane uru rugendo rwabaye bitunguranye cyane kubera ubutumwa bwawe nakiriye mu masaha y'ijoro y'igicuku kuryama ntabwo byari bikinkundiye kubera ko naraye intekerezo by'imirimo y'Imana binagenye ko twagiye tuganira by'umwihariko mbere ko ntangira shimiye abantu bose bagukoreye umugisha kugeza aka kanya ukabomeze gutya nkaba nsanze abana baseka mana bameze neza urabona cyagiye ubushize ko waje usanga inzara yabishe bagurira utubiswi kugira ngo dukorane ikiganiro aramarira ko bambaye ubusa ariko urabona ko Imana ntako itabigenje barimo baraseka barambaye nta na kimwe nashinze Imana nukuri rero kugira ngo dutangire tuvuga Perusi rero suza abantu badukuriye ko ndashaka ko ntabwo nakubwiye byinshi ibyo ndaza kubwira biraza kugutungura nawe yende byuzi ni bike ariko ibintu ngiye kukubwira mu kino kiganiro nawe badukuriye bagiye kugira ubwoba nanjye ndumva utangiye kuntera ubwoba oya tuza Yesu ni umwami so aha hantu rero turi ngire ngo naho twasanze Perusi naho yimukiye siko ahantu twamusanze mu nzu itari yuzuye inzu itari isakaye yabagamo itari inakinze aho mu karere ka Ngoma Imana yaje kugenza neza ubu ngubu ari hano muri Nyagatare iyo za kagitumana rw'imiyaga niho twamusanze uyu munsi ameze neza icyo cyo ndakibabwiye ameze neza arashima Imana ku bwanyu mwamuhamagaye mu bushobozi by'umwihariko hari abantu baza gushimira cyane muri kino kiganiro ariko reka nkwakanye banzu basuhuze ndabibwire neza yena nakuvugize ko nzi maze ubundi nkuko watangiye usenga cya gihe tunasengera aka kanya kandi ariko tunashima kubera ko nawe navuze ati kubanza gutangira nsenga kuko amasengesho nibyo biryo byacu ngene mu muryango wanjye nibyo biryo bidutunze amen Uwiteka Mana yacu nongeye kugushima gushimiye ubuntu n'urukundo rwawe gushimbiye imbabazi zawe gushimiye kuri Imana ishobora byose gushimiye kuri Imana ivuga bikabategeka bigakomera aya masaha nyaguhora ku Ngoma y'umugoroba nongeye kugushima kandi nongeye kukunezererwa kuri Imana igira neza uri Imana nziza uri Imana ishobora byose uri Imana ivuga bikabategeka bigakomera Uwiteka Imana ikomeye mugambi wawe ni mwiza ku bana bawe niyo mpamvu aka kanya nanjye nice hano hantu nshimiye sina ryeye kuri Imana igira neza uraturinze uturindira mu mpande enye zisi zitandukanye uraturindanya guhora ku Ngoma hari benshi batambutse ariko twebwe wakomeje kuturindisha imbabazi zawe turasigara Uwiteka Imana y'amasaha dushimye izina ryawe kuko uri Imana igira neza nongeye kugushima nyaguhora ku Ngoma kongeye kumpuza n'uyu munyamakuru Uwiteka Imana ikomeye wari ubizi kwa kanya tuzongera tugahura byamugoye ariko wamurindiye mu nzira Uwiteka Imana duherukana mu mwaka washize waramurinze umwaka wose n'uyu ngura murinze niyo mpamvu nanjye aka kanya ngushimye nongeye kugushima rero ko hari abavandimwe benshi bagiye umpa batandukanye Uwiteka Imana buri wese wakoze icyo yagombaga gukora agafungura intoki ze agakora ku butunzi bwe agakora mu mufuka we ndetse n'ibyo kurya bye Uwiteka Imana ndagushimye kugira ngo ujye ubaha umugisha gukura Imana igira neza rero tugiye kongera gutangirana ikiganiro n'uyu muvandimwe wawe Uwiteka Imana ndakwinginze kugira ngo ntaba ari twe ahubwo imbabazi n'urukundo rwawe biboneke kuri twebwe utuzengurutse amaraso ya Kristo uturinde nyaguhora ku Ngoma
ingabo nini ndetse n'intoya abarize tugotesha gukuru umwami mwiza urakoze rero kubyumvishe ngabo tangirana natwe abadukurikiye nabonya guhora ku ngoma ubahe kwihangana ubahe gukomera uwiteka imana ikomeye nidusoza amahoro turongera gushima izina ryawe byose ni mu izina ryose misabye nizo urakoze amen nago haba mfasha ubushize cyagiye waje nyine uyu ngu yataramenya kukamba kamba none ari gukamba kamba rero urumva nyina barimo ararwana abimpanga n'uyu nteruye n'uyu ngu uri uyu ngu uryamye uri kurwana uyu nteruye ni wawundi ufite ikibazo nyine n'abakobwa bose impanga n'abakobwa yego itawe ngayicara icara kare icara ureba hari ahantu icara ureba ura muntu bina ari gukora Imana yagiye ibigenza neza pasi nta kintu nashinze Imana ni Imana ikora uko ishaka ni Imana ikora nk'Imana ntabwo igikora nk'abantu iyo ikora nk'Imana kandi mu gihe cyayo upfa kuba uyizeye upfa kuba uri kumwe nayo ukayibwira ibyawe nayo ikuba hafi ngerageza gakeya nyine ariko nko kuhaguruka nkatamba nago na napfa kubishoborere gahura kubagwa inshuro eshatu abari ikibazo gikomeye hari imirimo myinshi ntashobora kuba nakora bitewe n'ubwo bumuga nyine ariko Imana igakomeza kandinda nk'imirimo mike mike ya niyo nshobora gukora nko gufura sinahera mu gitondo ngeze saa tanu nko guhinga sinahera mu gitondo ngeze saa tanu kubera nyine zangaruka ariko mpamya ntashidikanya ko Imana izangirira neza yego yego ya niwaguhana amatafari nenda tukayijyamo yego ubundi cyaje tuganira yenda mu bintu byatandukanye uko twaje tuganira ariko ni ikihe kintu cyakubayeho cyangwa se cyabaye muri bya cyagutangaje ukongera kuvuga ati Imana ari ibintu se ngiye kuruta wagira ntabwo utazi niba hari n'umuntu wandeva niri nk'umwe nyuma y'ibibazo byose wagiye ucamo bidasanzwe cyatuma n'uyu munsi uvuga ati nabonye imirimo y'Imana pasi ni byinshi nagenda mvuga byagiye bimbaho nyuma yo gukorerwa ikiganiro nawe naje kumara hafi nk'ukwezi ntangira kugenda mpamagarwa n'abantu bo hirya no hino batandukanye hakaba harimo abamamagara banyizeza ibintu ntibabikore ariko ntabwo nigeze mbarenganya wenda nabo bari bafite ibindi bazo bahuye nabyo hari abagiye bamfasha itorero nsengamo ryagiye rimba hafi rikamfasha nsengera muri ADPR bakamfasha mu bushobozi bwabo ngenda mbona imirimo y'Imana kuko nimba twarirwa ubusa tukaburara nkagerageza gushaka turatuntu bita sukari guru nkahereza abana mu mazi kugira ngo be kurira ariko ubaka kanya nkaba mbasha kubagabura bona none uko abana banjye barambaye cyagiye bari bambaye bishwambagara urabona barimo barakina wabonaga kuntu bari bameze ariko urabona ko aka kanya harimo itandukaniro ndabasha kubakarabya ndabasha kubabonera utuvuta two kubasiga rero urumva ijambo ry'Imana yatubwira ngo duhore dushima rero urumva nta na hamwe ntahera nshima Imana kandi nshimira n'abantu bagiye bamfasha cyane cyane ndashimira umumama bita Françoise w'i Burayi ndamukunda ngira ngo hari ndamukana napfuye nkagera nikuzimu n'ugavanga uyu muntu yapfuye babyarangiye kuzimu so zajya kuzajya mu ijuru
ariko abazaba amperekeje nzaba nagiye numva ko nzahora mukunda Françoise. Yego. Kuze Françoise n'umuntu inshuti nziza yaramfashije mu bushobozi bwe bwashobokaga kuba uyu ababana bambaye nukuberawe kuba rimwe na rimwe tubona ibyo kurya nukuberawe ntagashobora kuba yarya ngo tuburare nukuri yego ubwo rero nukuri ndamushimira ndamushimira cyane okay Françoise ngiyenda uvuze kuri Françoise hari umunsi twari tugiye gushyingura umwana nani mama w'umwana habuze amafaranga yo kumushyingura byabuze neza neza ngiye kumbona umva arahamagaye kuri point finale handi navugana ibintu twanabivuyemo aravuga ati bisigaye nibihe ibyo ari bisigaye byose ahita bikora none nawe nuko byageze imana imumugisha abantu nka Françoise ariko rero nyuma ya Françoise harundi mamarayika imana yohereje nenda turaza kubiganiraho cyane gusa ikintu cyo nkubwiye ngo niba ubishoboye uzamura icyubahiro cy'Imana niba ubishoboye utere haleluya nk'ijana cyangwa miliyoni n'abana bagufashe kubera ko hari ubutumwa bwampagurukije igitaraganya uzi ko najya kumbwira ati nzaza kukureba nze ndebe iyo chance yawe byibuze turebe ko hagira n'umuntu guha nibati ryo gusakara uzi ko ubuzima bwari bugoye ahantu buri n'abana icyenda biba bigoye n'abana icyenda nabana 10 nange wa 11 no wa 11 ariko ikintu cyanshimije kinini nuko numvisha mwana mukuru yasubiye ku ishuri yavuye muri bya biraka yasubiye yo Françoise yaramfashije kugira ngo asubire ku ishuri harya ubaje muri mwakanga he ari mu wakane ari mu wakane yiga ibiki ntabwo njye njya mbikurikira sinkugore sinkugore ntayiga ubona agenda nabona agira amasomo meza ahubwira ko yabitsinda iyi ni yazanye biroti mba mbona ari nziza iriho amanota meza cyane yego harya wigize ibyo gusoma no kwandika bo babyiza amahirwe yo kubyinjiramo ariko ntago twigaga ibintu byo kuvuga ngo twize ibiki ntago byabagaho upfa kubuze gusoma no kwandika uramaze kubuze yego imana impu mugisha cyane Françoise nabandi batandukanye bajye baguhamagara nzi ngo dore rero kugira ngo igitangaza cyawe kibuzwe cyaje twakose ikiganiro bikageraho bikarangira tukavuga ati nibyo nkavuga ati songe tugusure ariko uburyo bukabura n'inzira zikabura kubera ko hano hantu kwagera bisaba imbaraga zindi zidasanzwe ariko Imana ihe umugisha umuntu wese n'ukuri wakubaye hafi wakubwiye komera n'inshuti wagize byanga byemera abantu bakikubaza ati abana baramutse gute hari baguha yaragenda Imana impu umugisha avuga ati umugisha wange mfate dore nguyu ndawufashe ndagiye ntiyasubira inyuma hari wawufashe aragaruka akomeza no gukorera rwose akubaza uko ibintu bimeze gutyo na gutyo mu minsi ishize mbere ko twinjira mu cyumweru cyo kwibuka nagize gutya mbona ikiganiro cy'abantu bongeye barakire babundi bushyashya nyuma y'amezi 10 gitambutse urumva noneho mbona abantu batangiye kureba mbona abantu batangiye kujya gutera commentaire mbona abantu ari kuzamuka ubwo abantu barambwira donc abantu bari kumbwira ati uyu mubyeyi se bite amakuru ye namwe ati nibyo ubwo ndara wabonye waguhamagaye kubwira ati bimeze bite hari no kubwira ati akira fitiri 2020 cyangwa se n'ijana muri iki gihe cyo kwibuka hari abantu benshi bagiye bamba hafi kuko hari niyo ntaza kubagira byari kumbera bibi cyane kubera ko urumva aha muri kano gace ndimo nta urabizi ko nta muvandimwe mfite nta nuwo nari kujya kubwira nabaga ndaho nihebye gusa ariko kubera ibitangaza by'Imana nayo ko nkabona nka telefone irampamagaye yakambazana we witwa Perusi yego nakubonye kuri YouTube ufite abana bangana gutya nti yego najya kubona nkabona arambwiye atakira 1000 fata bibiri ugiye guhaha urumva muri bwa bwihebe nabaga ntangiye gutekereza ko imiryango yanjye yose yagiye byahitaga bimvamo nkahita numva ko abana bagiye kurya numva bimvuyemo nuko rero muri uko kuguhamagarwa yenda mu bindi bitandukanye yenda turaza kuganira maze nkubwire ubutumwa bunzanye ibindi yenda uraza kumbwira aho bigeze n'imibereho n'imikorere yenda turaza kubigarukaho cyane uziko ikintu cyatumye umpamagarura kibuka umbwira ati uzaze kunkorera inkuru wambwiye gute ntabwo wambwiye ko ushonje warambwiye ati n'inzaririmo ariko byibuze naho nasonza ariko nkabasha kubona umwana wanjye atambuka nyuma y'ama performa ariko urabona ko ashonje rambeshye ngo yariye arakangutse niyo mpamvu yarasinziriye yego ara urambwira ati ndamutse mbonye umwana wanje abashije kugenda urambwira ibibazo umbwira iby'umugabo umbwira iby'akababaro nk'uko abantu babivuze mu kiganiro ngire ngo
byari ibintu bikomeye cyane binateye n'ubwo bano kubyumva ku buzima bwawe narabwumvanane ngira ngo ni filme nyuma yuko ubuze mu ryango wose muri genocide yego muri 1994 yakuri abatutsi genocide yakuri abatutsi mu Rwanda n'umurya hari umuntu w'umuryango usigaranye ni ndendaho ni mukuru wanje umwe usigaye mu bana umunane bana umunane yee ni usigaye mwari mutuye inyamata kandi dutuye mu karere ka Bugesera murenge wa Musenyi umugenge wa Musenyi no mwari mutuye ikintu cyari kiteye ubwoba aba bana bangaba babiri navuga ngo babaye urufunguzo rw'ibintu byari bifunzwe abo umugabo yakubwiye ati reka tubicire muri kuveze tubicire muri kuveze twigendere ibitaro bizasigare byirwanaho yego byari ibintu bikomeye ugeze naho byanga umugabo agenda ubwo ibyakozwe byose ngire ngo twabigarutse muri kira kiganiro ntago turi na nubu ntago turongera kumenya amateka ye ntiyongiye no guhamagara nta ubizi ibyiboretse ko nabihari imana igikuru nuko abana yashatse ko bapfa batapfuye bakaba bariho kandi nzi neza ko abantu bana nabibwiye ko ari abana w'umugisha niyo mpamvu rero umugisha ngomba kuzawuharanira kugeza mugezeho yego sasa mukureba uyu mwana wa urwaye harya niwe witwa Rikarire iyo yitwa Keza uriya iyo yitwa icyo yakuvuzeho byiringiro Shalom byiringiro yego urumva cyusa byiringiro Shalom n'andi mazina nkayo ngayo yose iyo yitwa Kariza uyu yitwa Kariza Shani yawe yitwa Keza Shalom Karire ni Kariza ni Kariza Kariza eh ni Kariza nyine ngira ngo ni Karire kinyana ni Kariza iyo ni Keza ehe Keza uwo rero nubundi imana ya muntu umwe imuntu maho inyuze mu mukozi wayo ngire ngo nabikubwiye byinshi ngire ngo nawe araguhamagaye aragusobanurira twaraganiriye yego mu bintu bikomeye cyane imana yumve gusenga kwe kubera ko ku kibazo cy'urubyaro afite mu bihe bitandukanye twaganiriye imana yumve gusenga kwe kandi imana imusubize kubera ko yari tanze nk'ituro ry'icyifuzo cyo kugira ngo imana nawe imukorere ibyo ashaka mbere na mbere reka shimire abakristo bose badukurikira n'abandi bemera mana bo mu mandi madini n'amatorero badukurikirana cyane cyane babana natwe bakafasha n'abantu bacu batitaye ku matorero n'amadini barizwamo yego uyu muvandimwe cyangwa n'ibihugu byabo tubona abantu badufasha cyane ari abakongomani tubona badufasha cyane ari abarundi gusa kuri iyi nshuro nshimye abarundi n'abarundikazi muri uyu murimo dukora nabugiriyemo abarundi n'abarundikazi benshi bambereye ibitangaza na n'uyu munsi njye nibaza nkavuga se kubera iki gutya na gutya tutaye mu bindi bibazo tujya twumva iyo ngiyo ariko hagati yacu nk'abanyarwanda n'abarundi tuzi ko turi umwe dusangiye ururimi dusangiye n'umuco yemwe dusangiye nibyo bita gupfa no gukira kubera ko abarundi ni abantu twonse rimwe rero hari umubyeyi umwe w'umurundi kazi uba muri Amerika yambwiye ati hari cyo ngomba gukora kuri inshuro twari twaganiye waravuze ko kwa muganga hakenewe amafaranga menshi nanjye waravuze ndikanga ndavuga muri bino bihe abantu bibabariye gutya navuga ati byibuze n'ubona n'umuntu uguhaye umuceri ibyo kuvuza umwasa nabitekerezaga navuga ati byibuze uramukubonye n'uburyo ukabona ko wabona no kwahira abana n'uyu mwana nenda akaba yakwiga wagira n'ibitangaza ukazabona umuntu uguhibati abandi baguhereza yena n'umubyizi ukabona zabona ukinga umusaya ariko rero ibyo tuba tukuvuga ko bitashoboka ku mana tuzi ko ari shoboka ubutumwa rero imana yantumye kuri uyu musozi ngo nkuzanire yina turaza kuganira n'ibindi imana yampaye amafaranga binyuze muri uwo mukozi wayo umwana wayo angana gutegura nawe nagusoma umubare wayo se sasa reka yenda kugira ngo tubigenze gutya wowe tuganira wige utekereza ko umwana azabona ubuvuzi cyangwa ibyo watekerezaga nyuma yuko wenda n'abantu wabonaga bagenda bagufasha mbwira ikintu wenda wasigaranye nyuma ko tuvuye hari n'abantu baguhamagaraga nano mezi ageze umwaka warugiye kuzura dukoze ikiganiro hari icyizere cyangwa se ibyiringiro wari ufite ntago nari mfite ibyiringiro kubera ari amafaranga ariko nari mfite ibyiringiro ku mana yonyine kuko nanjye ubwanjye amafaranga iyo nyatekereje bambona ari menshi nkambona nta naho yavu ariko nkabwira imana ngo yayindi yakijije umwe wari umaze imyaka 38 yayindi yateranyije amagufa akongera agahaguruka akagenda iyo yonyine niyo nizeye yego
iyo niyo rero nubundi yakoze biriya naho yagiye nubundi iracyageze gute iracyongera mu muri ibi bikorwa bitandukanye tugenda dukora mu mirimo itandukanye tuzi ko yamana yaciyemo inyanja kabira abayisari bakambuka yaye ndi yongeye gasubiranye mu mazi ingabo za farao zose zigashiriramo tuzi ko iyo mana muri iyi minsi itagikora oya abantu benshi ndi bikubwira gutya tuzi ko yamana yahaye ana umwana ageze mu zabukuru ageze hamwe itwaza tubando tubiri nta bimenyetso byo kubyaha ko imana irakoreje nabonye 53 wabyaye 53 wabyaye imana irashobora atarabona umwana ibaza umuntu wagira 53 atarabona umwana none abandi barahonga bamaze imyaka ingahe batangiye kwiheba mugire kwizera tugarukana none ku muntu uwo ari we wese akakanya utegereje imirimo y'imana cyangwa se umva ko imana itagikora nagira amabwire ngo iracyakora njye natunguwe n'iyi telefone yampamagaye mubyeyi yampamagara ari ni hari ati kino kiganiro nimwe mwagikoze ngo tukagikoze ni cyaryana mvuga ati ni cyavuba urumva ntabwo nimubwira ngo ni cyakera shobora kuhita avuga ati hano mvuga ati ni cyavuba kandi nuko cyari cyavuba ndavuga ni nta mwaka kiramara ndavuga amezi 10 yaratambutse ati rero numva ari kintu ngomba gukorera uriya mubyeyi perusi rero imana iramukoresha aravuga ati amafaranga asabwa gahora bavuze ni miliyoni 1,200,000 yego miliyoni 1,200,000 amafaranga rero yakora mu ntoki oya ntabwo ndayafataho mu ntoki ugiye kuyarenza rero kuri uyu munsi urumva ibyo uri kuvuga ntabwo bibaho aya mafaranga ukingeho hariya ngagenda mu nzu usanga abantu mu kinga genda muhite mu kinga funga hariya ahantu kugira ngo atagira n'umuzimu cyangwa udayimoni uza kugira gahunda ye keza yabyumvisha arakuvuga ati ibintu bimeze bitya arimo araseka sasa yego karama ibi byo yanashobora kuza kubivuga nkwegereye bebe genda mu nzu mu kingeho iyi nkuru ndumva nshaka kuyibara nkwegereye kubera ko telefone yawe irahari kubera rero nari kuzana amafaranga mu ntoki nzanye amafaranga angana na miliyoni 1,400,000 by'amanyarwanda pasi bwo se amafaranga uyafite aho kubera iterambere tugezemo nk'igihugu cy'u Rwanda n'ibindi bitandukanye imana yagiye idukorera ubuyobozi bwiza nyuma y'imyaka yose nava ngo 30 itambutse navuga ngo turi mu bihe navuga ngo nk'abanyarwanda byo kwishimira kuko turi mu buyobozi bwiza kandi butageza ku banyarwanda nabyo bituma rero koranabuhanga tubasha kugenda ariko natekereje ndavuga nti umuntu uri mu kazi ukageze gutamenya kuzanira yewe nasangana na banki ugira ninzana mu ntoki bishobora kuza kuba ikibazo amafaranga rero nayazanye mu buryo bwa cashless nyafite kuri telefone ubu rero icyo ngiye gukora aka kanya ari cyo abanyarwanda bita gukanda akanyenyeri makabya nk'uko reka ubusara kwirwa kuri telefone yawe giye kumeneka se ntabwo mbizi ni mbarajyaho uvuga ngo kugira ngo bize koroha ugiye kumbwira nimero yawe buriya njyewe nkiranukira mu mucyo izuba riva bimeze bite keza kongwe n'umuterura genda muterura ngo n'umuterura shaka Oh. Abari kubabara tugira uburyo tumuterura. Harya ngo miliyoni igizwe n'amazeri angahe Peru? Ntabwo mbizi. Ayo nzi ni 100,000 manza ari amazeri 5. Amazeri 5. Ubumva se nka miliyoni igizwe n'amazeri angahe? Ntumva hari abarenga nka 12. Amazeri nka 12. Peru sirekana. Reka nayo kwigira amafene ngo kwigira. Ubumva miliyoni igizwe n'amazeri angahe? Miliyoni imwe. Miliyoni imwe. Nyine wenda nimba mbaze 100,000 ndumva bigizwe n'amazeri 5. Kandi ngo miliyoni ni amajana angahe? Miliyoni ubwo ni amajana angahe? Ngo wafata 10 nyine 100 ugakubira indi 100. Ijana ugakubira indi 100? Ngira ngo ni miliyoni. Nibwo bwa mbere ngiye kuyafata mu ntoki zanjye. Aya mafaranga rero kubera natekereje ndavuga ku bw'umutekano wayo kubera ko natekereza ko nta bundi buryo nari kuyazana mu buryo bwa kashi ariko natekereje neza ntabwo nari kubonaho ndara yewe naka kazumbamo aya cyari kungora cyane ariko kuri telefone ntawo wapfa kumenya ko ariho yego aya mafaranga nkuhaye
ntabwo ariyo kugura amabati ngo usakare inzu yawe. Oya pasi urabizi. Aya mafaranga uhaye sayo kugura sima ngo kubaka inzu yawe. Ko ikibanza cyo uragifite. Yego. No kubaka ngire ngo ambwiye ko muhatangiye kubaka kurusengero bajye babaho umusada n'abandi bajye bakora ibikorwa bitandukanye. Urumva? Imvura imeze nabi kandi nkambona buri wese icyo yagomba gukora wenda ari kugikora ariko ndakomeza gusenga Imana wenda igira kimfasha. Yego. Ndebe ko wenda azasubira naho kuba uyu mwana ameze gutya ntago nafata ayo mafaranga ngira ibindi. Aya mafaranga nkuhaye wavuze ko kwa muganga ari miliyoni imwe na magana abiri. Sinzi niba proforma bakoreye yariyongereye cyangwa yaragabanutse ariko umubyeyi yatekereje avuga dushobora gusanga yariyongereye cyangwa se utundi tuntu dushobora kuzakenerwa arambwira tuzabone na tike nizere ko umwana nibi naba ngombwa nzakuherekeza kwa muganga tuzajyana sibyo ibintu bigende neza iyi miliyoni imwe n'ibihumbi magana n'ibihumbi magana by'amanyarwanda ni ukuvuga ngo ngiye kuyagushyirira hehe kuri telefone yawe yego sibyo yego nimero yawe ni 078 21 21 42 42 7 7 52 52 iyi nimero oh bebe miliyoni imwe n'ibihumbi magana ane barancajinga ngahera ndabyo ushobora gusanga nahemutse nta nayo mfiteho miliyoni imwe n'ibihumbi magana ane kugira ngo akugereho bagiye kunsha igihumbi n'amafaranga magana ngahe magana atanu perusi nyiraminani pero uyu munsi imana itashye iwawe ndumva wagira ngo ntago ndi muri iyi si ndumva wagira ngo ni ibintu biri bubeho reba kuri telefone yawe ubutumwa bugufi maze ugire gute ubwereka abantu umbarire iyo mibare ijemo ntabwo ndayishobora umbarire iyo mibare ijemo sibyo njyewe ubutumwa ngize nte ndabusohoje siko bimeze ubutumwa ngize gute ndabusohoje barayo mazero barayo mazero keze waritse barayo mazero ni miliyoni imwe n'ibihumbi magana ane nyine ndabona turi muri gahunda ya cashless rero amafaranga nuko agira gute gutwara amafaranga mu ntoki byeshura guteza ibindi bibazo by'umutekano n'ibindi bitandukanye yanatakara n'abana hano yanahira no mu nzu cyangwa se yanakwiga ya nubwo narabona ahantu nyaraza nyine ndi kubona hariho rimwe n'umubare wa kane n'amazeru amazeru atanu nyuma ya rimwe kane n'amazeru angahe atanu reba ko atari ya mesaje y'intungurano ya MTN kandi ndebye kuri mobile money yanjye amazina ayohereje uhise ugira ahangahe munsi nta nyine niyo mfiteho nta mafaranga wari ufite iyi mesaje yakiriye gute mana ndumva bindenze none se pasi y'umuntu waguhaye ni umuntu uba ku isi cyangwa ntabwo ari umuntu uba ku isi uyu mubyeyi yitwa Doriane yego ibyo byonyine rirahagije ibyo byonyine rirahagije ntabwo ndi kubyumva neza uyu mubyeyi yitwa Doriane ni umurundikazi ntiyabimbwiye ko ari umurundikazi ariko numvishe yivugira iki igishinga ntahe sibyo baracyariho abantu bafite umutima w'impuhwe umeze gutya hari ibihumbi bingahe bitarapfuka mira bayari sibo babimbwiraga perusi rero mana ndumva ntabwo ndi kubyumva neza bwari bwanzanye nishaka ngende nigendere gusa nsabiye umugisha icyubahiro ni icyawe mana icyubahiro mu gihende icyubahiro ni cy'imana icyubahiro mu gihende icyubahiro ni cy'imana icyubahiro ni cy'imana sasa nuvuga ngo muri uru rugendo rwacu rw'uyu munsi perusi nturire nuvuga ngo wenda nyuma yo kubura umuryango wose muri jenoside yakorewe abatutsi nyuma y'uko umugabo washakanye nawe ariwe navuga ngo wakwishe urubozo rubi rwa rundi rubi ruteye ubwoba ujya komeza umufate nta kibazo wa muri jenoside kumuryamisha se hasi ko hasi nta nakantu ugira ko kwicaraho nta n'akamatera ugira yenda ko kugira ngo ujye umuryamishaho uramenye amafaranga ntabwo ari gukemuza ibibazo byawe byakuzengereje ya mama ntabwo nabikora naryame hano kuko harahamenyereye nta kibazo wakiriye ubwatsi none no guterura umwe iyi ni miliyoni 400 rero ese no kubasimburanya
nuko haterura mu byiciro cy'ukuzimana nose nta nta mwana hano wagira ndabyo uzagufasha ko se urabutabonye nawe nje kumusaragira bagufasha abana so wajya kubwira umuntu ngo ngufashe umwana wamuhike nyine ntegereza abanje bakaba ari bo bamfasha cyakora wenda nk'iyo bavuye ku ishuri aba biga muri primaire baramfasha nyine bakabaruhurira bakaba babaheka rero ubwo butumwa nuko musohoje njewe rero ngo intumwa nubwire uyu mumama ndumva bindenze ntabwo narinzi ko mu gihugu muri iyi si nako hakira abantu bafite umutima w'inkuru gutya wo gufata amafaranga ngana gutya ari umuntu umwe atayakuye muri society we nango nabantu bishyize hamwe ngo abe yayakora mu mfuka we ayatange gusa ndumva bindenze ndumva wagira ngo ni inzozi ariko ntago ari inzozi kuko telefone ndumva ari yange nago ndi kurota cyangwa bari bangu isubibagirwa bari bangu rayibagiye oya ntago nta wibagirwa yego ahubwo sinzana ndi buyibike yego ariko nukuri imana mu ijuru mumpera umugisha mwinshi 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 ngewe nta kindi kintu nabona muho ntacyo mfite ariko mwijuru mfite imana kandi iyo mana niyo nsenga ni nayo ibasha kunkorera ibi byose iyo yonyine niyo nzajya mutumaho kandi zajya ingererayo nukuri ibigega bye ntibikegera bihungabana ihema rye ntirikagira icyago giturayo imana yo mwijuru nsenga igigendagenda mu mutungo we mu rubyaro rwe uvuze ko afite n'ikibazo cy'uko akeneye umwana kandi imana yacu irashoboye pasi iyampaye abana ibampera amezi atandatu bakabaho yandindiye abana bari muri koveza akakanya ukabona bariho kandi babigoye yandinze ntabice byari no gushoboka ko yari no kuza ntabimbwira akabikora kandi abana niwe umugisha wawe yego ariko imana yarabarinze iyo rero niyo nzamutumaho uyu mubyeyi wo muri Amerika yayindi yandinze ndi muri Moroge akakanya nkabandiho nyuma yo kuva muri Moroge nkaba narongiye nkabyara yandinze bambwira ko ngiye gupfa ntazongera kubyara ngo bikunde ikandinda imperezo uyu ngo nteruye nkamubyara neza iyo niyo yonyine nzajya mutumaho ndetse n'abandi bantu baba baragize icyo bakora ku buzima bwacu tukarara turiye abana bakabona umwenda wo kwambara abo bose n'ukuri imana umwijuru izabampera umugisha mwinshi mwinshi cyane ndabazirikana kuko ntago mbazi ngo nahura nabo nkakubwira ngo naba ariko imana irabazi kundusha nukuri igi bampera umugisha mpora mbasengera yabo wampaye amazi yo kunywa ndi mu rugendo yabo wampaye cyo kurya yabo wampaye umuneke ndi ku muhanda akambwira ati fata umuneke reza abo bana nukuri imana umwijuru igi mumpera umugisha yego nukuri ndumva nishimye ko umwana wanjye agiye kujya kwa muganga urabona uyaricara uyarafite iki kibazo ntago yeguka ntagira ate ariko ikoze ibi nibisigaye izabikora nukuri muri ubu buzima bubamo bugoye ntabwo navuga ngo byibuze usibye ko navuga ngo yenda ntukinyagirwa ntukirara umuyaga uguhuhera yenda ntunakiburara barashyaburara ntabwo nkiburara ntabwo kiburara aha nabonye umbwira ati hari ukuntu mfite nabonye udufaranga nkodesha umurima bahingamo n'ibyo bishyimbo nk'iyo tweze wenda uretse ko nta bindi bintu biba byezemo biba ndi busimburanye ariko biramfasha ni nako gasura kaba ngabubona nyine aba bana bafite cyangwa se natwe dufite wenda nubwo usanze uraye agiye kwa muganga abandi bato bakaba bagiye ku ishuri ariko ni ibyo dukesha imana tugarutse kuri runo ruhande perusi ku ruhande rwawe uyu munsi ubuzima navuga ngo burimo burerekera hehe warambwiye ati hari igihe nabonye udufaranga hamba afite utuntu ncuruza aho ngaho yenda izo byanya nakuramo n'icyo gihumbi nakuramo n'ibyo bibiri mu rwego rwo kubera ko si ushobora kujya mu murima ngo uhinge amafaranga ushobora no kunama kubera ibyo bibazo urumva inshuro zo kubagwa inshuro esheshatu umuntu urumva ubazwe rimwe cyangwa se bintera ingaruka cyane wumve ko no kuryama hari igihe binanira kuryama bitewe no kuryama n'ahantu habi inkovu ikandya nkicara hakaba igihe yanabyimbye nkanabikoraho nkumva yabyimbye ariko nyine kuko nta kindi kintu nakora nkatuza rero nk'iyo wenda nk'umuntu angiriye neza akamereza nk'icyo gihumbi cyangwa ibyo bibiri ndagenda nkajya kumana ngatega utunyanya nkatuzunguza iyo mbonye wenda nka bibiri n'abana wenda bakagira utwo bazana ku ruhande mfite nk'ahantu ho gukora mu gitondo njyanamo nk'umuntu akankorera muri ka karimo
ko mu murima ntari ushobore kwikorera niyo natweza twuzuye basi ariko urumva ntago naba nagiye kutugura yego nibyo ngibyo cyane muri buno buzima ariko cyo duhora nanike uyu mubyeyi tukimenyana kujya muri po ashaka kujya muri po ibanze umufashe nacyo ari yambaye pampanari oya mufashe ndabona ubutorehewe n'ukuri buno kugo ko wirirwa n'ubuzima niberamo nyine nibwo mbamo yego utajya bugira itandukaniro ryo kuvanga uyu munsi bwawe bwabaye gute nuko nguko mpora ya mu kuganira nawe mu byukuri ngo twanagwemere nahoze mbwira abantu nakwigiye ibintu byinshi cyane kwihangana no gutegereza kandi no kudahuzagurika mu gihe uri mu kigeragezo bijyanye nuko hari ukuntu ibibazo nk'ibyo byose biza tuzi ko ubuzima buri muntu wese yumva ngo bimeze gutya ariko ikintu nakwigiyeho kitse kudahuzagurika cyangwa se cyo kudahubuka mu bintu mu gutyo mu gihe runaka byanabera n'abandi bantu isomo kubera ko ngiye nakwigiye ibintu byinshi bikomeye cyane cyane no kwizera no gusenga kandi wizeye ni ikintu kiza cyane kandi kizana ibisubizo n'imigisha ku mpande zombi uru rugendo rwo kuzinangaha ngire ngo wambwiye ko ufite ikibanza za rw'imiyaga n'ubundi ibyo ari byo byose niho waramwe ko bakikuguriye icyo kibanza n'ibindi bigiye bitandukanye perusi mbwira yenda muri makeya wambwiye ko murimo murubaka n'ibindi bigiye bitandukanye kuko urabona n'ubuzima urimo hano nabwo buragoye biragoye ari ukuntu ureba umuntu ukibaza naho na se niyo babaye gutya baryanya gute n'ibindi byose ukibaza uko bigenda ariko muri rusange mbwira uko bimeze muri ubwo buryo bwo kugira ngo n'umuntu dukurikiye nawe avuga ati uyu mubyeyi nyamara ibi bintu bye hari umugisha nanjye namukoreraho nyine urabona hariya narindi ngoma n'ubundi nari mfite ikibazo kiriya nzu nabagamo yari imbeho arahageze urahareba ukuntu hari hameze uyu muntu rero wanguriye hano hantu ni umuntu w'igitarama wambonye kuri iriya nkuru arambwira ati nta bundi bushobozi nabona n'umumama nta nubwo ari umupapa yego aramamagara arambwira ati ubu tuvugana inkuru yawe yankoze ku mutima ati kandi ntabwo ndi bubwire umugabo ngo ari umuntu ngiye kugurira ikibanza ati kuko ntabwo yabyumva ati ariko ngiye kukoherereza itike hari umuvandimwe mfite mu Mutara yambwiye ko hagura makeya ngiye kugurira itike duhurire ku ahantu turi buvugane dukomezanye tujyane nka kugurira twaraje nabyo mbifata nk'inzozi ariko nkunda kwizera ndangije turaza duhurira ikayonza turategana turazana tugera inaha angurira hano hantu arambwira ati ubushobozi bwanjye nari mfite n'ubu ati no mu rugo navuye ntabwiye umugabo konje muri kano gace ati namubeshye ko ngiye kureba umuntu wo muri famiye uri i Kigali ati kuko ntabwo nari kumbwira ngo ngiye mu Mutara ngo abyumve ati ariko ubushobozi bwanjye n'ubu icyo Imana izanshoboza nzagufasha nubona nta kindi ngufashije ubwo Imana hari abandi izakoresha wenda ugira icyo ubona ube wakubaka rero nakomeje kuba hari ahantu uriya muntu arangora cyane noneho imbeho nkabona nyine ni ibintu by'ibibazo gusa ndangije mfata umwanzuro ndavana ubu ngiye kugenda wumve ngo twahagurutse n'amaguru tugeze mu nzira ahantu twaraye bwije umuntu wa arambaza ati se ko mbona uri n'umuryango mwinshi muri kuvayo mukagiye ko mbona wagira ngo mumeze nk'abantu bahungutse kurumva nabaga mpetse nabari abana bahetse undi afite agakapu nyine dukoresha twatugabagabana noze ko nta matara mwagiraga ntashye nyine ubwo ni twa dusafuriya twari dushaje babonye n'utwenda nyine dukeya turinganiye n'abana nyine urumva abana batatu kubaheka ushorere nabo bose buri wese twageraga aho yatwibazagaho aho twaraye rero yaratubaje ati se ko mbona muri umuryango mwinshi murahungutse ndamubwira oya ntabwo duhungutse arambaza buriya ngira umutima wo kwihangana umuntu akaba yambaza ibintu byinshi nkabasha gusaba imbaraga Imana kugira ngo impe kumusubiza ndamubwira nyine ukuntu bimeze arangije arambwira ati none aho hantu uri kugira ahazi ndamubwira ngo ndahazi ati ese urumva uzagereho n'amaguru nyine tuzafite kuvara ukazi n'amaguru yego ndabwira nti tuzatugenda tuzatugera turare arambwira ati uyu munsi nimba mwagiye mukamuraye ejo ntago muzatambuka ngo mugere saa tanu mu kigendo ati muzaba mwarushye no kugenda mutakibishoboye n'aba bana batoya arangije arambwira ati rero ejo ntugende
hari abantu dusengana asengera mu bagaturika arambira ngo bazajya mu muryango w'abakristomatike muryango w'abakristomatike yego ngo agende ababwire ko afite umuntu ufite ikibazo ngo bareko ari cyo babona baraduteranyirije itike babona amafaranga 17,000 n'amafaranga 400 turangije mu gitondo baradutegera bampa nibyo kurya bari bateranyije baradutegera turangije turaza tugeze inaha twabanje gucumbika ara ku muturanyi imbere nge na nsaba umusada ubuyobozi bw'inanka bugeraho bakambwira ngo bafite abantu benshi badafite aho kuba kandi bemereye amabati bakambwira bati nihagira ikiboneka tuzakubwira ndangije nkomeza kwiyambaza abakirisitu dusengana baramfasha nyine niko kumakaka kumutwe tubatinkira kuri kano gapande kamwe kugira ngo mbe mbayemo ariko mpamya ntashidikanya mwe no kwizera ko Imana izamfasha kandi kanyubakira kuko iyemeye ko uyu mwana avurwa mpamya ntashidikanya ko nibindi bisigaye izabikora imyaka ibaye myinshi navuga ngo utazi ko kwishima kumera ya no mu buzima ntago njya nsinzira ngera mu buriri ukumeze ni nako ndara sinzi nange nimba nzajya kwivuza ntabwo usinzira ntago njya nsinzira ndara gutya nkanuye oya ndi kwibaza ntago njya nsinzira ntabwo tuzigaje kwiyogurutsa ngo usinzireho niyo usinzira ntabwo njya nsinzira nyine niyo bibayeho nkiyo bibayeho ni nk'iminota nk'itatu ahita nkanguka nkasenga nkafata bibiliya nkafata indirimbo nkaririmba kuko hari umugira neza mpa amafaranga itangiye nangura bibiliya kuko iyo nari mfite yari yarashaje ngura bibiliya ngura n'igitabo cy'indirimbo ubwo rero iyo nk'iyo mfite umuriro muri telefoni mpita mfata bibiliya cyangwa nyine nkarara ndeba abana ntajya kumva nkumva burakeye ntago njya nsinzira sinzi nange nimba nzajya kwa muganga kwivuza ntago nzi ikibazo gihari ngiye kumara nk'amezi nk'atanu udasinzira kandi mbere ukiri ibibazo bya atari warasinziye ubuze se hari ikintu kintera kudasinzira cyane ni nk'aho aba bana baba bari n'iki kibazo cy'umwana kuko ararira wabibonye ko uyu mukoze wo gatoya ukamutoneka itarira ubwo rero ibyo nibyo ntekerezaho cyane bigahita bintera kutabona ibitotsi nibyo byahise hari byinjira mu bwonko kugira ngo ibitotsi bigende muri ubu buryo rero tuganiramo hari abantu badukurikiye bumva hari icyo bashaka kumugira ngo urahe inama mushaka kuza no kumamagara kuri telefone yiwe rwose urabona ko Imana yanabikoze ari no kuri WhatsApp sasa kugera hano n'ibi byose byagize urabona ibikorwa by'ubwubatsi bwawe yenda biracyakomeje aracyaburaho ibintu byinshi cyane ariko ibyo ari byo byose naho umuntu yagufasha ati ukinze umusaya hano ntabwo ibintu ejo bikomeza gutyo nawe uri umugomba kugira gute kugira ngo ugere hano aba wenda kugira ngo ube mu nzu yawe bwite byibuze nubwo kuko nabonye nuko wubatse yenda akaba ari ahantu hatoya yenda ubonye n'ubushobozi ushobora no kongera ko ibintu byagenda bicamo njyewe ndi kwibaza ku ruhande rwawe kugira ngo byibuze ibyo wubatse be wasakara ko nabonye natwarekeza zitubatse nabonye ntaki mbese ni ibibazo gusa biteye ubwoba byagenda gute cyangwa se ni ibiki kintu bikeneye byasabwa kugira ngo ube wabasha kubaka ibintu bigende neza mbonye nk'ubufasha nkabona nk'amabati yo gusakara nkangahe nk'amabati nka 12 hongera nko kuri aya ngaya 6 yarariho yego napfa kujyamo ntitaye kuvuga ngo ni byondo ntitaye kuvuga ngo nta masuku nayijyamo kuko buriya inzu ni cyo umuntu ayiririyemo yego abana denda uyu munsi nubwo bimeze gutya nubwo abonye abavandimwe nubwo abonye abakubera basaza bawe bashitsi bawe n'abakubera nyego bashiki bawe bari umuntu abaye n'abakuru bawe n'abakubera umuryango muri rusange ariko hari ibintu bikigutera kwiheba cyane wavuze iby'umwana ngire ngo uhite ufatagwe no kujya kwa muganga ibyo byose ubaze gahunda kandi ndakwinginze nzatangira kujya kuko urabona ejo ni kwa gatanu tugiye kwinjira ukendi urumva ntago najya gusaba transferi kwa gatandatu ngo ngende cyangwa ku cyumweru bisaba ko nzajya ku kigo nderabuzima ku wa mbere bakama transferi kwa kabiri nkahita nkomeza mujyana i Kanombe kuko ntabwo i Kanombe najyayo nta transferi navanye ku kigo nderabuzima ngo banyakire ntabwo wakwakira oya ni Kanombe niho bazamuye gukorera operasiyo ni Kanombe nta handi hantu nzajya kuko ibindi bitaro byose nabizengurutse mu bambwiye ko i Kanombe ariho nzahita nsubira nyine ubushobozi bwabonetse bakamubaga Imana irabikoze rero pasira bikoze ku munota wa nyuma irabikoze nararaga nicaye umwana arira umwana atoneka aragira ate
ariko Imana yari bize ko kuri itariki zabikora umwana akavurwa. Nshaka kuzongera kwicara kuri kamera umwana yicaye ari gukubagana nkuko impanga yiri gukubagana. Byiza kandi ejo bakaba batangiye kwiga, ariko ikibazo cy'abana se batari kwiga cyo kimeze gute? Nta bushobozi buraboneka, kuko nimba aka kanya tudafite aho turambika umusaya ntago nahita mbona ubushobozi bwo gushyira umwana ku ishuri. Kuko buriya nubwo ubona wenda mba ni gupfunikanya gutya mba mpangayitse, mvana ni wenda mbonye nk'isakaro ngasakara nk'iyi nzu nkabona aho nicara, nubwo yaba ari ibyondo ariko bukaba ari ibyondo byacu turimo dukwiriwemo, nkabona wenda n'icyo mbaryamisheho kuko nabyo biranguye urabibona nayo nta hantu naguhishe. Ubushobozi bwo kujya ku ishuri bwazabuze ikindi gihe. Kuko urumva ntabwo nafata umwana waraye areba hejuru kandi yitwa ngo ari mu nzu, mfata umwana waraye ahantu nk'akumbagarika ngo mubwire mu gitondo ngo fata amakaye ujye ku ishuri, ntabwo izo mbaraga yazibona. Nabonye mu byuko ageze kwirwanaho, nabonye naraguze utuntu tw'uduhene byo byose, none ko atangira no gutekereza kuvuga ati zigamire ejo nyine akanakaguze. Ndi kuvuga ni wenda umwana nabo, kuko aka nubundi ntabati nta mabatabira arimo, navuze ni wenda reka mfe kugashyiraho umwana nagera igihe cyo kujya ku ishuri nshobora kuzagaheraho nkaba namubonera udukaye n'udukweta akagenda. Nuko abana nawe ibyo aribyo byose iyo muganiriye hari ibyo yina mugera mugarukaho, ariko ikibazo munambajije wundi yarambwiye ati nira kwimuma bimeze gutya, ati ubu nabona ubufasha bikamera neza bikacamo ati wa mugabo azongera agaruke. Ese yamenya turi? Yamenya muri he? Yaguhamagara kuri telefone ari na ubusa nomero yange arayifite, reka nkubwire impamvu atampamagara. Yanabaza da ubuse pasi, reka nkubaze kuva Inyamata nkagera Ngoma, Ngoma nta muryango mpafite ngo bamenye ko nagiye aha, gusa bazi ngo mba muri Nyagatare ariko ntibazi ngo ni hehe. Nese ubwo yabaza ahereye, yahera Nyamata akazagera Ngoma akazagera Nyagatare, yamenya ari hehe abaza? Azahamagara cyangwa abaza inshuti bazamuye? Ntabwo yahamagara kuko ibyo yakoze yabikoze yarabipanze. Utarahamagaye ngo amenye ko napfuye aze gutoragura impfubyi zaba zarasigaye, ntabwo azahamagara kuko nameze neza, nimera neza ubuzima bukaza nanjye nzasigara nita ku bandi bantu basigaye nyuma bakeneye gufashwa. Ngire ngo dani ibintu bitangaje mu buzima wari urimo, nawe ukambwira ati tunafashe izindi mpfubyi zigeze muri eshatu. Mbese n'ubuntu wabonye ko nkibafite banze kugenda, narababwiye ni mwigendere mushaka ubuzima handi. Barambwira bati twabanye ufite ubuzima ntacyo watwimye, twambaye umwenda mwiza urawuduha, inkweto nziza, ntabwo aka kanya ubibuze atari wabigezemo uruhare, ariho tugomba kugusiga tukagenda, uko utadusize ntago tuzagusiga, bambereye nka ruse na nyirabukwe. Ubwo rero ndacyabafite. Urumva kuba batabasha kwiga n'ibindi bintu nk'ibyo nabyo n'ibindi bibazo bikomeye cyane, gusa shimye kwa mwana mukuru asubiye ku ishuri ko byari byambabaje cyane kubona umwana nkuriye yataye ishuri akajya mu biraka bye bya 500 ngahe, ejo ugasanga bibaye ibindi bibazo cyane nk'umwana w'umukobwa ukeneye n'ubundi buzima, nawe ukazi ko mu rugo nako usanga nawe kaba kari ibindi bibazo bitandukanye, ariko uyu munsi bikaba bimeze kuriya. Kuri nabyo biranshimisha. Ibi bintu bikweretse iki? Ni cyo kintu wigiye muri buno buzima? Ni cyo kintu mbese Imana yongeye kukwibutsa muri ibi birimo n'ibitangaza gukoreye kuri iyi nshuro? Ni ikintu wigiyemo cyangwa se ni ikintu wasangiza abantu muri buno butumwa? Ntarahura n'ubuzima nk'ibantu n'umutware, Imana arambwiye ngo ugiye kumpa ishuri, kunyereka ishuri ry'urugo. Ishuri ry'urugo? Yego. Ndavuga se ishuri ry'urugo mu rugo ko ibiryo bihari, ko numva ngo abantu babiga amashuri y'urugo baba bakennye, mu rugo ko ibiryo bikaba bihari ntajya guhingira abantu, ishuri ry'urugo izarenyereka irihere, nkumva nta n'ahantu byavu. Ariko nyuma naje kubona ishuri ry'urugo ko ari ryo ryiringira indimo. Yego. Rero icyo nabwira abantu badukurikiye nuko ibintu byose bajya babyakira uko bibagezeho. Nanjye byabanje kungora, ariko bitewe n'imbaraga z'Imana no gusenga. Gusenga nibyo bya mbere, gusenga biradufasha. Ugera kure ukabwira Imana akaba yagiye guha ibitotsi cyangwa ikagabanya umusonga, cyangwa se ntiwongeye no kubitekerezaho cyane. Yego. Kuko ijambo ryayo irinda ijambo kandi karinda n'uwo yaribwiye. Rero ntabwo tujya dutungurwa n'ibyayo, niyo mpamvu abantu bose badukurikiye nababwira ko ikintu cya mbere ari ukwizera.
rero kandi imana ihumugisha umuntu wese wakoze ko ku butunzi bwo kugira ngo atume byibuze uvuga ati byibuze urukundo ruracyariho numvaga ko nyine abantu bagira urukundo umuntu akaba yaguha nk'amafaranga make yaringaniye ariko ntabwo nzi ko hari umuntu ushaka kugira urukundo rwo kwikura miliyoni imwe n'ibihumbi magana ane atakuzi ari ukukubona gutya yarangiza akayaguha ntabwo ibyo bintu nari nzi ko byabaho ndumva nyine ni nayo mpamvu wabonye byantunguye niyo mpamvu wabonye kubyakira nawe bewe ibyari byo ariko hamwe n'imana imperuye umuntu umugisha pe ya ni byiza kandi n'ubundi byiza biri imbere gusa urumva uracyafite ibyifuzo byinshi biri imbere urabona hano hantu uri mu cyaro ushobora guhinga ushobora kugira gute ariko nibyo bifuza ubundi yenda cy'umwana cyo yenda kirasubijwe nibihe bindi byifuzo bindi ufite bikomeye cyane kugira ngo tunabikomozeho nabyo tufaka tunasoze gwakanya usengera abantu unabasabira umugisha ubundi ibintu bigende neza cyane ibyifuzo mfite icyifuzo cya mbere kirakemutse cyo kuvuza umwana ubundi muri iyi minsi ndi gusengera ibyifuzo bitatu si uko hatari byinshi ariko bitatu nibyo by'ingenzi bindimo cya mbere nasengeraga ni cy'umwana icyo kirakemutse imana ihabwa icyubahiro ko icyo igikoze cya kabiri ndi gusengera imana ni ukubona ahantu ndyamisha umuryango wanjye utuje tutaraye tugerekeranye nk'aho turi muri gereza icyifuzo cya gatatu urabona inaha abantu baho batunzwe no guhinga ni icyaro gihinga mbonye nk'ubushobozi ku buryo najya mbona nk'uturima two gukodesha nkajya mpinga byajya bimfasha kandi bikamfashiriza n'abana kubona ibyo kurya bibahagije ndetse n'udukoresho tumwe na tumwe runaka nkatubona bitewe n'uko naba nahinze kuko inaha harera cyane iyo wahinze ugira umusaruro kandi muri iki gihugu ubuhinzi nibwo busigaye cyane bufite amafaranga ubwo rero ibyo nibyo byifuzo nari mfite imana ndabizi neza ko iba yanyumvishije kuko muri ibyo bitatu urumva kimwe irakivivuye hasigaye ibyo bibiri kandi nabyo ni imana itajya ibura uko ibigenza ntabwo tujya tuyitota kuko ari imana ikora ibyo ishaka yego igihe izumva ari ngombwa nacyo izajya ikora gusa wumve ngo ndishimye ntabwo naheruka kwishima mu mutima wanjye ariko ubu ari nk'igishoboka kuko afite icyuma kiri gupima mu mutima wanjye wasanga hari kwera nka bwa bufu bw'igitarama bavuga hari kwera nka ya mabuye yitwa iyasipi nuko sasa hari uburyo nk'ubu ngubu tugiye gufata ngire ngo ni ugushimira abantu muri rusange gusa ku bantu ku ruhande rwanjye nashimira special thanks kuri Doriane watumye nza aha hantu mana ni ukuri mana imana ni umugisha cyane n'umutware wawe umutware we ntabwo azi n'ikinyarwanda n'ikirundi gutyo ni umuzungu usinzi niba ari umuzungu gusa ntabwo avuga urwo rurimi sinabwo namubajije ibintu byinshi cyane kuko ari kujya mubaza urumva yarebaga ikiganiro cyawe akabona yababaye akajya amusobanurira nyine kumusobanurira yemeze gutya byagenze gutya amusobanurira kina kina urumva ko nta kinyarwanda baterura nk'umuryango bagira gute baravuga ati dufashe uyu mubyeyi imana iguha umugisha n'umuryango kandi ikibazo cyitwa urubyaro imana irumuhe pe ikoraho urwo yahaye perusi iri gukubira rwose irumuhe ni ukuri irumuhe kandi ndabizi ko ufite kuko afite icyabagaburira ariko ikintu nagiye kwibaza ati kuki imana ifata umuntu washonje udafite ikamuha abana ikafata umuntu yahaye buri kimwe cyose ikamwima abana yabampaye rero iyo yonyine niyo izamuha n'abandi urumva yabyaye umwana umwe ategereza undi mwana arabura mu bihe bikomeye nk'ibi ngibi rero kuri izamumpera umugisha kandi n'abantu baradukurikirana kuri iki kiganiro ni ukuri bamfashe gusengera umubyeyi yakoze ikintu gikomeye kinkora ku mutima umuntu uwo ari we wese wumva ashoboye gusenga arivuga ari ijambo rimwe cyangwa ari abiri ariko amfashe dusengere uyu muntu ubu turi mu kwezi kwa kane ku buryo mu kundi kwezi kwa kane k'umwaka utaha tuzumva hari igitangaza imana yakoze kandi kwizera kurarema mu izina rya Yesu special thanks nanone kuri mama Françoise kandi ni umurundi kazi ko baguhiriye ntabwo mbizi ni amaraso ya kirisito yatumye hakuno mavuga tugarema n'ubu afite ikirundi cyinshi cyane muri we Françoise avuga ikirundi cyane kuko ikinyarwanda kiramugora ntabwo akizi neza avuga ikirundi kazi abarundi kazi rero bubahwe ni ukuri burundi bwacu burundi bwiza abarundi kazi bubahwe ni ukuri bubahwe kuri murundi aho yose
ukurikije Imanuro TV kuko mu bantu naboneye umugisha kuri YouTube n'abarundi n'abarundi usko abantu mu bantu nagiye nakira benshi bagiye arukunamirwa nanye twihuzaga ufata 200,000 kuba nufata miliyoni gutya kayiterateranya ariko ari mu bantu najya kubona nkabona fasha nka miliyoni nka zingahe nk'eshanu aya abarundi kazi imana ibaho umugisha igihugu cyabo igihamahoro ndetse n'umutekano mwinshi cyane nabizi neza yuko badukurikira bazanatubona ariko imana izabaho umutekano nk'uwo dufite mu Rwanda rwacu kandi igihori bareberera ibyo rero bigenda bisentekereza nabandi bagiye batandukanye ubu nibeshe nabo twavuga ngo tubarangize gusa ku muntu wese akurambuye ibiganza nabo twavuga amazina gusa nivuze mu bantu bavuze mu bantu batandukanye hari n'ugize sindigize kunyorereza amafaranga yakorereza ra yego y'amadorari urambira ngo nziko yabikoze ndakubwira ngo ntago myaze ntindira simwe ariko nawe ndamushimiye ubwo mvuze abantu ngiye twabashije kuganira bakambwira bigende gutya na gutya ubwo abane nawe reka ngo akakanya niba ari ijambo ry'Imana urabasomera niba urabaririmbira niba urabasengera uko umwuka kuyobora uba ari cyo ukora maze ubone nanjye nisubirire inyarugenge pasi dore ntago byoroshye ndabona ndagira yo buke narumva byandenze Imana yo mwishuriho umugisha buri wese wankoreho umugisha ntago nagiye navuga amazina yabo ngo nyarondore nyarangize abari mu Rwanda hari umugabo umwe bita Rudasingwa w'i Kanombe yarampamagaye kuvuga biramunanira ararira nafata telefone nkumva arimo ararira ndavuge si umuntu uri kuri ndagoza umuntu se ndakora iki none harangije nyandikira message arambira ngo mama we ngo kuvuga ntago ndi kubishobora ngo kiniga cyanyishe ngo kubera ibintu ndi kubona ngo kiniga cyanyishe ngo ariko ngo ari ikintu ngiye kugukorera ngo ubwo uracyakira uko kiri ngo ariko nimbona mbonye ko ndi buvuge bikankundira ngo ndakuvugisha yanyereje amafaranga 40,000 niyo nahise ntega munsibira kwa muganga kugira ngo ndebe ko wenda bamfasha uyu mwana bakamuvura ku buntu nabwo biranga nana yakurishije mu matike biranga ndongera ndagaruka ariko uwo mugabo n'ukuri Imana imumpera umugisha n'abandi bose bari mu Rwanda bagiye bamfasha abampaye umuceri w'umwana wo kurya abamfashije buri kimwe cyose uwampaye 1,000 uwampaye 500 uwampaye 300 bya mitiyu uwansengeye abo bose Imana yo mwishurire biraho se cyarimwe ibampera umugisha ko hari nabo nabonaga nta nabazi nkabona nko kuri telefone hajeho nka 500 nkabona hajeho nk'igihumbi kandi simuzi na numero ntago nyizi ariko Imana yiramuzi kundusha Imana ari bampera umugisha bose abarundikazi abagande abari muri ibyo bihugu bindi byo hanze bose Imana ibampera umugisha mwinshi utagabanyije gusa ndagira ngo wenda abantu bankurikiye bamfashe kuko uyu mubyeyi afite icyifuzo ariko nanjye yakingejeje arambira ngo ngomba kumufasha gusenga abantu bose badukurikiye rero bamfashe barambura ukuboko tukwerekeze muri Amerika dusengera uyu mubyeyi kuko nge ndahamya ntashidikanya Imana nsenga Imana nkorera Imana inkoreye imirimo yuko mu mwaka utaha uyu mubyeyi hari ikintu azaba yatubwiye kandi tuzashima izina ryayo duhagarara imbere y'iteraniro dushima izina ryayo kubwo imirimo n'ibitangaza yakoze yego ani mu mugisha afite indi migambi myiza kuri wowe kubw'Imana yamuhumekeyeho numvishe byiza kandi igihe nikigira nabyo izabisohoza Imana izamushoboza n'ukuri birakomeye cyane suko adafite imiryango ibabaye suko adafite inshuti nabo babanye nabe ariko kuba atakuzi kwara kubonye once akatavuga ati reka iki kintu gikore akumirije ijwi ry'Imana nshimiye abantu bumvira ijwi ry'Imana hari abantu bumvira ijwi ry'Imana bakumvira bakagambirira akakubwira ati Perusi nzakora ibi muri kino cy'umweru bigenda gutya nzakuhayira nk'ibihumbi 20 ayo mafaranga araramukaje ayo mafaranga akazaza yenda ahuye n'ibindi bibazo byinshi akatavuga ati cya kintu cy'umubyeyi ntabwo kiri prioritaire akatakemuza ibibazo bye ariko kibagira ko yagize gute yahize guhiga rero nuhigure birutwa no kudahiga nk'uko byaramwe ntago biba ari byiza cyane guhigira umuhigo umuntu uri mu kigeragezo nk'iki ngiki Perusi karamba ku bantu bashaka yenda kuguhamagara no kugufasha nimero twayivuze ariko ngero nayibwira abantu badukurikiye n'ukuri Imana iguhe umugisha kandi cyane kandi gwe n'ubwenge bwo kugira ngo bino bikunde kandi no kwa muganga nugera uzasange fakitire zitaruriye mu izina rya Yesu yego nunajye ubizahite byemera mu izina rya Yesu kandi na kimwe cyose kizabe mu izina rya Yesu gahorero nawe mwanya ni gwawe nawe mba numva ntazi nk'ahantu mba ndi
urumva uri mu gicu se amuririmye ngo ndumva ndi mu gicu ntazi ibintwara urimba numva ntazi ntaza ahantu ndi ntago ndi kumva ahantu ndi agira ngo hari ni nk'indege yanteruye inkura aho narindi njyana nko mu kindi gihugu kuko buriya hari ibintu bibaho ukabona birenze ubwenge bwawe yego ariko hamwe n'Imana nukuri abantu bampera umugisha bampera umugisha mwinshi nomero yanjye ni 07/21/42/5/52 iyo niyo nomero yanjye iri mu mazina yanjye ya Nyiraminani Peruse Nyiraminani Peruse yego mana ihu umugisha abantu bose bitwa ba Minani na Nyiraminani bose aho muri Imana ibahe umugisha kandi cyane sasa ndumva reka dusenge dushime Imana na niriye jambo se riri kugufasha muri imitsi ngo dusangize nihe ndirimbo iri kukuzamura mu mavuta cyane ubundi ririmbeho tunasenga ubundi usabire umugisha abantu bose mu izina rya Yesu badukurikiye cyane cyane abanga abantu ubundi baba batumye duhura nk'uyu mubyeyi Doriane n'umuryango we ndaririmba hagatero kamwe na rufure yayo yego hari wicyo nkwaka mwami nugomora ngucumuraho mwamunyeze unyejeshe amazi cyangwa umuriro managurwe hose mwami n'umuriro nibushaka nyiri bya birimburwe nyiri bya birimburwe managurwe hose mama n'ubwomora gucumuraho mwamunyeze unyezeshe amazi cyangwa umuriro hariho icyo mwaka mwami n'ubwomora gucumuraho mwamunyeze unyezeshe amazi cyangwa umuriro managurwe hose mwami n'umuriro niwushaka iri bya birimburwe iri bya birimburwe managurwe hose mwami ushaka giri byahabirimburwe giri byahabirimburwe amen amen mwanya no wawe na uguhaye mana abantu badukurikiye no kuri bakoze imana ibaho umugisha kubwo umwanya wabo bafashe bagafata iminota ingana gutyo kudukurikira Imana mwijiri bampera umugisha kandi ikomeze kubakomeza abafite ibibazo nk'ibyanjye abafite ibindenze bose bajye bararama bari mwijiri kuko Imana ari ishobora byose ariyo twese turangamira kandi n'abatarayimenya izabaye izabaye ibakorere kimenyetso gituma bayimenya kuko ari Imana ishobora byose rero si bya Peruse gusa nibindi byose rabishoboye ntago ari byanjye gusa bishoboye ndeka nsengera abantu badukurikiranye ndetse nabagize icyo bakora ku buzima bwanjye n'ubw'abana iteka mana yacu twongeye kugushima twongeye kuguhimbaza tugushimiye ubuntu n'urukundo rwawe tugushimiye kwa turinze twatugeza akanya duhume ku mwuka bazima izina rye rihabwa icyubahiro turagushimye rero Uwiteka Imana ikomeye watangiranye natwe muri iki kiganiro ariko ntago twakibaye mu twenyine hari abadukurikiye Uwiteka Imana ikomeye nakomeje kugira ngo buri wese wadukurikiye agafata umwanya wo kwicara ushaka kugira ngo Uwiteka Imana ndakwinginze kugira ngo umuntu ushaka abanyije
kandi uteka imana ikomeye abakoze mu mufuka wabo abakoze mu bwabo abadusengeye abo bose bahumugisha kuri imana ifite byinshi mu biganza byawe imvura y'umugisha igihora igwa mu byabo mu butunzi bwabo mu zabo mu kazi bakora mu rugendo rwabo uteka imana ugibagirira neza kandi ukomeze kubahera umugisha nongeye gukwereka uno munyamakuru uri Imana ishobora byose uri Imana ikorana nyuma y'izere gukora ubwo umwanya aba yafashe agafata urugendo rungana gutya akagenda mu cyuma cyakozwe n'amaboko y'abantu b'abantu ndakwinginze kugira ngo ujye umugisha Uwiteka Imana ikomeye azabona itandukaniro ryanjye ndetse nawe yagiye akorera kuko Uwiteka Imana ishobora byose nta kimwe kijya kikunanira ndabizi neza ko ushobora byose n'umuntu akanya bigusabye kweretse mu muri muri Amerika Uwiteka Imana kubwe cyifuza afite uri Imana ishobora byose uri Imana izura bapfuye uri Imana itanga ubyaro akukanya ntacyo wabura ibiganza byawe bihora biremo uko bwije nuko bukeye ndakwinyize kugira ngo ugire icyo ukora ku bugingo bwe tuzongere gushima Imana tuvuga ko akikiye umwana mu izina rya Yesu cyo namaganye ni Satani mu izina rya Yesu amajwi yose yavuga utavugira izina ryawe ibitero byose Satani yagaba ibyo byose tubitwikishije amaraso ya Kristo atwika kongora ibyishyira hejuru umujakazi wawe rero tugiye gutandukana ku bw'umubiri ariko ku bw'umwuka tugumane Uwiteka Imana ikomeye agiye kongera gufata urugendo agende ariko umubere shoferi urindi ntambwe z'ibirenge bye utegure umutego Satani yatega ku bugingo bwe maze Uwiteka Imana natwe dusiga gukomeza kutugirira neza uturinde Satani n'abadayimoni be utuzengurutse ingabo zawe ndetse n'intoya kandi Uwiteka Imana ndabizi kuri Imana ishobora byose nitwongera kumva nimugoro bageze mu rugo amahoro tuzongera gushima izina ryawe byose mu izina rya Yesu usabye neza rakoze Umunyabyape Nizere ijambo ryawe Urababarirwa Imana ihumugisha abantu bose bari badukurikiye Imana ihumugisha kandi wowe nukuri ubabazwa ndetse unahangakishwa no kwikorera umutwaro w'ibibazo by'abandi wowe tuziko imirimo myiza ariyo izatubera inzira igira mu ijuru kandi imirimo myiza ni nayo izaduherekeza ntabwo ari amasengesho ntabwo ari uko twahanuye cyane ntabwo ari uko twaririmbye cyane ahubwo no kuhari imirimo myiza twakoze ku bana b'Imana nukuri kandi turabashimiye cyane rero mwebwe mwese mubana natwe nukuri ufite ikibazo ufite ikivuzo gitekerezo udahamagara cyangwa twandikire ibindi bisumbuyeho turakomeza kubana ufite ibindi bishaka kubaza wagamagara Perusi wamusura hatuye rwose kandi kiruta byose umusengere kandi umusabire kandi umuganirize nkuko bino nibiye bitoroshye cyane nkuko kwezi kwa kane yaburemo abe bose ni ukwezi kwa kane Imana imukuremo ituma abona ko abe bahari kandi mu mirimo nk'iyi ngiyi turabakunda kandi Imana ibarinde nakagaruka mukomeze mugire ibihe byiza Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.